dore urukundo watumye apfi Mazarazuka ngo amuze nase nagaruka mushimire ibyo dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere murongo wa 29 Yohana butumwa bwiza igice cya mbere murongo wa 29 turikiri kwashaka reka nibwire torero ry'Imana nitwa Joseline Mukatete ndu mukobwa ndu mukristo wa mwitorero rya Gatenga kuri paruwasi ya Gatenga ururembo rw'umujyi wa Kigali Yohana ubutumwa bwiza igice cya mbere murongo wa 29 kandi dushimiye nabigisha bose batubanjirije Imana ibaho umugisha cyane ngo bukeye bwaho abona Yesu azahwari aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukura ho ibyaha by'abari mu isi amen dasubiramo bukeye bwaho abona Yesu aza ahari aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi twese tuvuge ngo amen rwandiko Paul yandikiye Abefeso igice cya mbere umurongo wa 7 rwandiko Paul yandikiye Abefeso igice cya mbere umurongo wa 7 Kwandiko Paul yari cyabe Efeso igice cya mbere umurongo wa 7 yaravuze ngo niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri amen muranyikiriza mwese amen giterane cyose abagize umugisha wo guterana bumva banyikirize ngo amen Ndashaka kubabwira imbaraga ziri mu izina rya Yesu Kristo. Uvuze Yesu gusa n'ibyaba byuzuye utongeyeho Kristo. Yarasizwe kandi agira ibyo asigirwa. Yusomye Yesaya 61 murongo wa mbere herekana ibyo Yesu yaje gukora. Misiyo ya Yesu cyamuzanye. Hanyuma rero Yesu Kristo niwe mbaraga. Niwe shusho y'Imana. Imana ishimwe murankurikira mfite iminota mike cyane kugira ngo tuze kumva indirimbo za korali niwe shusho y'Imana itaboneka ushaka kumenya Imana wareba Yesu ushaka kumenya ubwiza bw'Imana ushaka kumenya Imana ureba Yesu niko yabwiye Filipo yaramubwiye ngumbonye ababonye data amashyi menshi kwa Yesu haleluya Hanyuma hari ibintu Imana yamushyizemo imupfunyikamo imuduhari package yuzuye idafite error n'imwe Yesu Imana yamuduhaye yuzuye ibintu byose twari dukeneye uko umuntu arwara malaria akanywa quarantine yasonza akarya ibyo kurya Yesu Kristo niwe dose Kristo ni doze yuzuye idakeneye undi muti kucya. Haleluya. Kristo niwe doze yuzuye. Yahagaze mu mwanya abandi bagabo batabayemo. Bayosuwa bayoboye Abisirayeli. Ba Mose barabatwaye imyaka 40. Ba Dawidi babaye abami bakomeye abo ntibagera ku mwuzuro w'ikimana yashakaga ariko Kristo ahinduka umwuzuro w'iby'Imana yashakaga uwo niwe naje kubabwira uyu munsi tumukomere amashyi n'umwami w'abami iyi si yagize abagabo b'ibihangange bakomeye harimo ba Hitler bakoze intambara z'isi bajegaje isi barayijegajeza barayisonga barayisengereza ariko abo bose Yesu arabaruta nahoze nsoma abagabo b'ibihangange babayeho bavuga ari kijyana nsanga Yesu arabaruta reka mbabwire ibintu birindwi Yesu yivuzeho bimuhereza umwihariko we bwite se muri hano
Abigishwa begera Yesu baramubwira bati sezerera abantu batahe umunsi urakuze inzara itabica kandi dore turi mu butayu nyamuneka mwami basezerere batahe nyamuneka mwami basezerere icyambere Yesu yivuzeho kimutandukanya n'abantu bose ababayeho abariho n'abazabaho icyambere yivuzeho kimuhereza umwihariko we yaravuze ngo ninjye mutsima w'ubugingo ninjye mutsima w'ubugingo yusomye muri Yohana 6:51 ngo ni igihe abantu benshi bari baje ngo baje kurya imitsima barabatuye umunsi kofini ya mwene Mariya ubushize ngo yari yahagije abantu 5,000 barya amafi barya imitsima ngo barahaga barabatuye wakurikira yakurikira umuhungu wa Mariya ku munsi wa kabiri ngo bakora naho nk'uko mwaje barabatuye umunsi nta guhaha iwacu mwene Mariya aratugaburira bahageze basanga yahinduye icyigisho Habara wabwiye ati ninjye mutsima wavuye mu ijuru. Basogokuruza abanyu bariye manu mu butayu barapfa. Hatari kurya umubiri wanjye ari wo mutsima. Haleluya. Hasagira imbaraga. Hasananirwa. Eliya yari ku mutsima mu ijuru bamutekeye ngiyo ndayigenderaho iminsi 40. Uwo yarapfuye afana ibyiringiro. Ngari kurya Yesu. Shaka kubabwira Yesu reka. Munyikirize amen. Ai ese hano na mu pianist uhaba. Ukwere ni muhagira umuntu ujya kuri note hariye. Ai. Ninjye mutsima. Ubugingo. Undya naho yaba yarapfuye. Hasongera beho. Asongera beho. Urya umubiri wanjye naho yaba yarapfuye. Asongera beho. Ha wundi mugabo urivuga ibyo. Afite umwihariko Yesu. Ha wundi urivuga ibyo. Ba Trump n'abagabo bakomeye bavuga ariko ijyana. Ba Biden n'abagabo bakomeye. N'abandi muzi ntavuze amazina. Ariko Yesu ngo yaricaye yikoma mu gituza aravuga ngo ninjye mutsima. Cyakabiri gituma Yesu agira umwihariko we umutandukanya n'abandi bagabo bose babayeho yaravuze ngo ninjye mucyo w'isi Yohana 8:12 ninjye mucyo w'isi ugendera muri njye ntazayoba nahoze nkora ubushakashatsi ngo ndebe ku kintu gitanga umucyo Imana yagihaye ubushobozi nkora narize ku zuba imirasire y'izuba itugeraho igenze ibirometero 3,000,000 kugira ngo izuba ritanga umucyo rigenda ibirometero 300,000 mu isegonda ariko Yesu niwe mucyo umurika ukamurika urumuri rurenze urw'izuba twese haleluya se muri hano bakundwa hakenera urumuri rw'izuba ngo yere hoya arera niwe mucyo w'isi ugendera muri we ntazagenda mu mwijima na hato twakomera umwami w'abami amashyi amashyi menshi kwa Yesu niwe mucyo w'isi ibyo nta wundi wabivuga icyagatatu gitandukanya Yesu n'abandi nagambiriye kubabwira Yesu niko Pawulo yabwiye abakorinto mbwe ngo ubwo nazaga iwanyu nta kindi nagambiriye kubabwira uretse kubabwira Yesu Kristo twese amen twese haleluya icyagatatu yaravuze ngo ninjye rambo umuntu niyinjira muri njye azaba n'uburuhukiro
ninjaramo ninjabaruhukiramo ninjimfubyi ziruhukiramo ninjabapfakazi baruhukiramo ninjawe rembo uwinjira muri njye azabona uburuhukiro bw'iteka azabona uburuhukiro bw'iteka ninjye rembo cyakane Yesu yivuzeho yaravuze ngo ninjye mwungeri mwiza se abantu ba hano hepfo barahari twese amen. Dawidi yandika Zaburi ya 23 yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi ndasuma twese amen. Yesu ni umwungeri mwiza ukuragira adakeneye kujya kuri gishe guhemberwa ibyo akora. Ni umwungeri mwiza udukurikirana no mu gihe ibiza byaje akavuga ngo hari abo nshinzwe. Ubwo aba hano baranyumva cyane ejo bundi amazi yarabateye. Si mwebwe amazi yateye hano. Si mwebwe cyangwa ababeshyeye. Abanyumvise amen. Kristo ni umwungeri mwiza ukurinda adategereje ibihembo. Akurinda ugenda n'igare, akurinda ugenda na moto, akurinda ugenda n'imodoka, akurinda ugenda n'amaguru, aragukurikirana no muri yanzu yitwa isuzuguritse. Yayindi hano hirya. Agendana nawe akavuga ngo sinzagusiga. Abaje gusenga haleluya. Yabwiye Yakobo aramubwira ngo mba nkubwira Yakobo mfite inshingano zo kukurinda nzagendana nawe mu mazi menshi nzaba ndi kumwe nawe no mu muriro utwika nzaba ndi kumwe nawe kuko wangiriye umugisha ntakumenye izina nzakubera umwungeri aba yabereye umwungeri tumukomera amashyi menshi niwe mwungeri mwiza utaragirira ibihembo uwo ni umwihariko we. Icya gatanu Yesu yivuzeho kimutandukanya n'abandi bose yaravuze ngo ninjye nzira ukuri n'ubugingo ntawe uzagera kwa data ukeneye data wese azanyura kuri njye serivisi kuri data ninjyewe ninjye manager. Haleluya. Ninjye nzira ukuri ukeneye data wese yaba yarize yaba atarize yaba azi kuvuga so na mufaini na za vraiment na za so tutitaye ku buremere bw'ibyo atunze n'amadorari abitse. Ukeneye serivisi wese mu bwami bwa data dore nimunkurikire ninjye nzira. Ariko nafashijwe habaho inzira z'abajya muri Amerika, habaho inzira z'abajya muri Australia, hari inzira z'abajya muri Europe, ariko inzira ijya hari inzira y'ukuri no kwizera uwabambwe ari we Kristo niyo ryiza ritwinjiza mu bwami bw'ijuru. Umuntu ashobora kukubwira ati ndakugeza ku muntu ukomeye agira ukuntu ubigenza agira ukuntu ubikora ariko Yesu ntakanda akenera ngo atugeze ku Mana. Birahagije kumwizera akakugezayo. Reka ntakudiringa ngo urabona ngo buriya ngo umpaye ngo nkanga ariko mwandebye ko ari njyewe uri kuvuga ntadiru ntayo. Haleluya, haleluya, ntadiru ntayo. Reka nta nzira za panya ziriho. Niwe nzira
niwe kuri niwe bugingo yabwiye Nikodemu MC iminota nishira MC sagiye wa yabwiye Nikodemu aramubwiye ati Nikodemu wa gabanya ubunyadini iwacu ntibisaba kuba wambaye amategeko ntibisaba kuba warize cyane oya inzira nimwe nuko wuzura umwuka wera niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ntawe ujya kwa data atagize gute uwo ni umwihariko we cya gatandatu abaje gusenga amen ndacyari kuvuga Yesu cya gatandatu yaravuze ngo ninjye muzabibu w'ukuri ninjye muzabibu w'ukuri umuntu wese uncometseho ntazabaho yibereyeho azije y'Imana ninjye muzabibu w'ukuri kugeza igihe umuntu uncometseho atazakenera serivisi za tante za oncle oya ninjye muzabibu w'ukuri ndihagije ngo shu abatarimo ninjye muzabibu w'ukuri aho sheri adashobora kuvuga ngo bikunde kubuteye kuri njye gusa birahagije ngo buriho ninjye muzabibu w'ukuri ana wenda fashijwe ninjye muzabibu w'ukuri yakenewe undi muterankunga kugira ngo amashami awutayagire ubuzima hoya ndahagije ndahagije ngo umuntu aba ari hatakibeshejweho na diplome n'abari muri pasiyo bacometse kuri kristo gose ndafashijwe ninjye muzabibu w'ukuri birahagije kugira ngo umuntu abeho adafite dadi nta dadi nta mami kuko acometse mu buzima hari ukuntu isi ijya itubeshya ukihoma ku bantu ukihoma ugasaba friendship ukabwira umuntu ngo wambabariye se wambabariye ukankunda wambabariye uri kwihomahoma hari igihe kirangira bigahomoka ibyo wahomye ariko ncometse kuri kristo asaba amahoro masa tera haleluya asaba amahoro Jehova asaba amahoro hari ukuntu abantu bicomeka bakikundishwa ku bantu ngo babone igikundiro ngo urabona hari n'abisibeshya bakagira ibyo biyongeraho isi ikabarembuza ikabwira iti buriya n'ubu udafite hano inyuma isi ntizakwemera bakajya kubatera inshinge ejo hakavamo inyo isi irakubeshya ikakubwira ngo ntuzakundwa uri igikara ikagushuka ukisiga iby'umutuku ukisiga iby'ubururu ugasa nk'umukororombya mu gihe kikagera igihe kiragera hakagerwaho ibikara inzobe zikavaho hari igihe cyageze hagerwaho taye francaise none ubu hagezeho banuze ariko abacometse muri kristo bafite amahoro tera haleluya
bafite amahoro. Harukuntu umuntu yihagararaho ngo ngiye ngo mfite ayo muntu yewe. Kuko urabona ngo songo ngo ngengerega ngo kamemo ngo byari bikwiriye ko nsoza kwiga nkahita mbona akazi ngo mfite y'umuntu. Ngo songo ngo urabona ngerega ngo kamemo ngo nta kuntu ntari kubyara ngo kandi ngo guki ngo songo kamemo ngo urabona ngo nta kuntu ntari kuba bitari kuba bimeze bityo uribeshya. Ibintu byose ufite ubivoma muri Kristo niwe muzabibu ukuri. Ababeshejweho nawe twese amen. Ababeshejweho nawe twese haleluya. Ibindi byose birahomoka gashupu. Birahomoka wakwita gashusu peka kwita icyo ntazi. Ngo shungu tenge nk'itomati. Urabona ngo ngurasa n'akazubazuba ko mu museso. Iyo vuga ngiyo. Akakubesha tudahari sinasinzira ati ndasinzira ibitotsi nkabibura. Iyo vuga ngiyo. Mubwire ngo bijya bihomoka. Mubwire ngo bijya bihomoka. Ariko ibya Yesu bigumaho. Bigumaho. Ninja Musa. Ninja Musa. Hari umugabo umwe umushumba ajya nyibukiraho nigeze kwigisha. Nigeze kumuvuga umwuka wera mishuriye. Witwa Nebukadinesa. Ngo yaricaye nk'uko ndi kugatuta abwira abakarudaya bose ati mwebwe shaka. Njewe ndi umwami w'abantu mwese mw'abakarudaya mwe. Chini. Chini mwese hasi. Abakarudaya bose bati nyagasani chini rwose chini. Haricara ati Babuloni yanjye niyubakiye ngo yari yashize jaride mu kirere ngo ari umugabo ukomeye utavugirwamo ngo ashaka kwiha icyubahiro. Imana iravuga ngo icyubahiro narakigabanya nta wundi nzagiha. Reka ngo ujyane ku ikosisha ngo imuformate ubwonko. Imana ifite ka application yagukoraho kwambara bazerishe bigashira. Birashira ukabona umuntu agenda ameze nk'ugaruka. Birashira uwavugirijwe impundu akavugirizwa induru. Aho wanyuze abantu bakunama bataraje mwunamesha araje. Wahanyura bati kirahanyuze we. Tumwe izina rya Yesu ati nikuri asigaye asa. Ati nikuri yabaye. Ifite akaplikasiyo igikoresha igaformata ibintu byose bikagushiramo ukamanuka igahabwa icyubahiro. Iramubwira ngo manuka hariya hepfo mu ishyamba ugende uburishaho imyaka irindwi uzagaruka ubwonko buri ku gihe. Abaje gusenga twese amen. Abaje gusenga haleluya. Mwakicometse kuri Kristo karibwo muzarambana nawe. Nimumukunde niwukunditse. Arakunditse Yesu. Yaravuze ngo ninjye muzabibu. Ninjye muzabibu kuri. Icya karindwi. Abaje gusenga amen. Amen. Icyubahiro. Haleluya. Yaravuze ngo ninjye kuzuka. Ba Miriamu barapfuye n'abagore baririmbaga. Mwebwe muraririmba muririmba mwarepese bo baririmbye batarepese. Mwe murindira piano bo baririmbye ntazirimo. Ati wahamba nati siyabonga. Abisirayeli bose bati wahamba nati si siyabonga we. Umugore yararirimbye sirasaduka. Isirumirwa iravuga ngo tubonye umuhanzi. Mureke twe dupapira. Mugore yararirimbye isirasaduka indirimbo yandikwa muri Bibiliya.
Baroni bambaye design yavuye mu ijuru. Imana ibwira Mose namwe ngo nohereje design apane ibyacu birimo n'amasupanete naze. Wapi? Bambaye design zivuye mu ijuru. Imana ibwira Mose namwe ngo nshakire umutayari mwiza. Adodera Aroni kanzu. Icyo gihanda kirimo kirafashwa. Is a gray anybody? Bamba ya design is if we am yijuru. Aba bose barapfuye babifumbira mu butayu. Neza mushobara shingura ntakiriyo. Hari umunsi ngarona abahungu be bapfuye Imana yambwiye ati wibeshurire se mwereka. Ibi narababwiye ngo bajye bacana umuriro bahahore banshamaze wibeshurire mukomeza urugendo silver prayer wibeshurire ngo urabonaga abahungu banje ngo barapfuye ngo Imana irabishe ngo kandi ngo bambaraga amakanzu ngo yavuye mu ijuru irambwiye ati wibeshye ujye no kukira iyo nkwereke abo bose babaye ifumbire mu buta abaje gusenga haleluya baba ifumbire barapfa ntakiriyo ntakurira nta ekata barabashingura niba abana n'abashinguye bibiliya ntibivuga bararushugunya urugendo rurakomeza ngo udahari ngo ntabyakorwa ngo urabona ngo jyewe ngo vraiment ngo songongo urabona ngo jyewe ng'ibyemezo ukifata ukabwira umugore wawe ngo jyewe ngo utamfite ntiwabaho ukibeshya ukamusuzugura ukamwe ngo jyewe ntahari ntiwarya jyewe ntahari ntimwakamba uzabaza bene Serofohadi babayeho satariho abaje gusenga haleluya kiriya gihanda cyo hepfo gikomera Imana amashyi numve haleluya bayosuwa bayoboye abisirayeli barabatwara yosuwa umugabo w'igitangaza ngo yarahagaze abwira izuba ari ku rugamba abwira izuba rimwe ngo hagarara aha kwezi hagarara aha ndabivuze ndi Yosuwa umuntu w'Imana Imana yavuga iti Yosuwa arahari arabivuze ngo izuba rirahagarara n'ukwezi kurahagarara ngo barwane intambara kugeza igihe baneshereje abanzi babo abo bose barapfuye nta n'umwe urazuka ariko Yesu yaravuze ngo ninjye kuzuka unyizera naho yaba yarapfuye uwizera umwana w'Imana hasabaho iteka ryose naho yaba yarapfuye hazongera abeho uwizera umwana w'Imana hasabaho iteka ryose naho yaba yarapfuye hazongera dukomere Yesu amashyi menshi cyane ninjye kuzuka unyizera nubwo yaba ari umukene azazuka unyizera nubwo yaba atarize azazuka unyizera nubwo yaba yarapfuye nta diploma afite azumva ijwi ryanjye azazuka unyizera nubwo yaba ari umuhinzi azazuka unyizera nubwo yaba akorera muri ofisi afite ubugingo muri we azazuka uwo ni wo mwihariko wa Yesu utuma Yesu atandukana n'abandi bose abanyumvise twese amen hari ibintu rero Imana yamupakiyemo irabiduha niko Pawulo yanditse yaravuze ngo Imana yafashe imigisha yose yo muri Kristo
iravuga umwana wanjye agenda nubundi uru wanjye icambere yamushizemo tugomba kumukonsoma n'imbabazi abaje gusenga amen ni full package yuzuye imbabazi Dawidi yaravuze ngo zihora zunguka niba hari ikintu Imana ikungahayeho ikungahaye ku mbabazi twakomera Imana amashyi menshi bari abantu bakomera Imana amashyi we Imana ni umutunzi w'imbabazi wacu yatwigishije nimugoroba aratubwira ngo n'abantu bameze nk'abantu batawe bibiharamagara ibijura ibijura abasambanyi abanywa ibiyobyabwenge ng'Imana ikungahaye ku mbabazi ngo ku buryo izibaho ikababwira ngo umwana wanjye aracyuzuye yuzuye imbabazi ugomba kuzikonsoma buri segonda ukazakira cya kabiri kiri muri Kristo tugomba gukonsoma twaherewe muri we n'urukundo rwuzuye yuzuye urukundo icya gatatu ndi gusoza yuzuye ubuntu nk'uko mami yabyigishije mu gitondo imbaraga z'umurengera zadukuye mu bya ubuntu bw'ima Kristo ni full package yuzuye ubuntu bw'ima icya kane yuzuye amahoro yuzuye amahoro niwe mahoro yacu icya gatanu kimurimo niwe butabazi kubizera niwe butabazi nimbangukira gutabara twese amen Nebukadinezari yaravuze ngo ndimo ndabona mu wa kane ntiyamenye igihe yaziye ariko yigaragaza kuri finale icy'ingenzi si ukumenya igihe yaziye icy'ingenzi ni ukubona umukino urangiye neza arimo aradutabara turirimba indirimbo z'abanesheje abaje gusenga twese amen cya gatandatu kimurimo cyuzuye nta nakivuze n'ubugingo buhoraho ubugingo bw'iteka ryose muri we kuzuye niwe bugingo nta nubwo bumuzuyemo ahubwo niwe bugingo imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu amen ubona umwihariko wa Yesu Kristo erega kubabwira ko twashonje imana ikatugaburira fide nabyo ni byiza si byiza ariko ayo ni amashimwe ari lokale ntashye mu rugo nanashimira mama nkambwira mama warakoze kungaburira ariko ishimwe riri universelle umunyamerika yumva n'umunyarwanda kumva tukaba tuvuze ikintu kimwe ururimi rumwe rugo mu ijuru ni ukubwira abantu ngo nari mu isayo y'ibyaha aramfata aransayo nari mu mwijima ukomeye none aramurikira kuko ibyo muririra hari ababiririramo subiremo impanuka yabaye mu mazi y'amato ejo bundi umuntu umwe warokotse ngo yari afite ibintu byinshi by'agaciro by'ibizahabu n'iki ngarokotse abwira imana atari kubundunyirije iki ko zahabu zanjye zisigaye mu kivu ibintu muririra hari ababirirana ariko ubugingo dufite haleluya dufite ubugingo muri Kristo reka mbinginga ku bw'icyubahiro cy'imana twese duhaguruke dusenge mushumba wa paruwasi nakwinginze kubw'imbabazi z'Imana uze hano udufashe gusenga uwiseru mwana w'Imana hasaba witeka byose naho yaba yarapfuye hasongera abeho azogerabeho nanjye nzamusura nzamusura ku munsi w'imperuka nanjye nzamusura nzamusura ku munsi umuntu ushaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we amuhindukire ubugingo amuhindukire inzira ijya mu ijuru amuhindukire kubaho none n'iteka ryose ukaba wumva ushaka kumwakira nk'umwami wawe uzamura ikiganza cyawe muri iki giterane utahane ishimwe riri universal rigera mu isi yose Imana niyo ibitaraguha ibiryo ibyo izabikora Imana nibitaraguha imyenda izabikora ariko hari ikintu cy'ingenzi ukeneye ubugingo muri Kristo Yesu abazamuye ibiganza Imana ibaha umugisha turaguhendahendera kwakira Yesu
turaguhenda hendera kwakira Yesu mama mukobwa musore mugabo Yesu niwe mari tarangira niwe gaciro kacu none nejo hazaza tera intambwe yahuze hano wegera umushomba nimuze nkabitabara mutera intambwe nziza mu buzima bwanyu kuva mwabaho nibwo mugiye gutera intambwe nziza tera intambwe uze abicaye baze abahagaze baze abaza mu ibiganza baze bakira Yesu baterwe ku musabi bukuru ari we Kristo muhungi si ubusambanyi muhungi si abarozi muhungi si ubutinganyi muhungi si nimuve mwisi y'ibyaha muze mwegera Yesu namwe ku munsi w'umuzuko muzazuke hamwe n'abera bose bari bazamo ibiganza bari benshi bagize isoni se mwagize isoni namwe bari ku misozi turabahamagara ngo muze mwakira Yesu basore beza bakobwa beza bamama bagabo muze mwakira umwami ubugingo bwanyu n'umwuka n'umubiri bindwe birindirwe muri Kristo kugeza kukuza k'umwami wacu Yesu turacyagutegereje nawe ngwino wakira Yesu nta soni biteye ngwino musore mwiza akamashyi y'abarokore yagiye hewa mashyi menshi kwa Yesu tuvugiriza Imana impundu amashyi menshi kwa Yesu ntabwo twihuse turagutegereje yasize 99 ajya gushaka imyerasimiye niba nawe ari kuza mu mwakire Yesu araruhura akiza umuruho w'inzoga akiza umuruho w'ibiyobyabwenge akiza umuruho w'ubusambanyi umwami araruhura ntabwo turi bwihute turagutegereje nawe gwino gwino mu rugo rw'Imana gwino mu rugo rw'Imana gwino mu rugo rw'Imana nawe usabe mu murage w'abana b'Imana batyusha Imana ibaha umugisha niba hari undi usigaye nawe naze nawe turagutegereje ngwino ngwino uve mu biyobyabwenge ngwino uve mu busambanyi ngwino uve mu bapfumu ngwino uve mu baranji rekura imbaraga z'umwijima wisara imbaraga za Kristo araruhura arabahora arakiza Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu nta wundi usigaye wumvira ijwi kabakeneye kwakira Yesu umwami n'umukiza baracyaza dukomere Imana amashyi menshi ya mu kanya turaririmba Jehova Jire mwe turaririmba n'ukuri nawe ngwino mushana ngwino n'umwuka wera ni wo bavuga butumwa beza.